maze kumuganiriza aho twari kwicaye arambwira ati nagukunze tumaze kuvugana kuri telefone, tibindi bisigaye tugende dupange gahunda y'ubukwe. Nuko niko yambwiye mbona guwacu ni seriye. Nuko niko bimeze. Leta dupanga gahunda ndamubwira ati genda uvuge mu rugo, genda ubwira abavyeyi naje tahe nje kubwira abavyeyi. Aho niko byagenze. Urukundo rwacu rwatinze muri ibyo byumweru bibiri twari tumaze kuvugana twumvikanye, kandi nibyo bimenyetso Imana yari yambwiye zose nayo. Ni ikihe kintu uzubona mu buzima bwawe umugabo yokora mugatandukana? Kintu yokora mugane wa Revera Kado niwe wavuze ngo wabonye ngo umugore ngo ibindi byose bazihanganye, ngo ariko ngo wabonye ngo afashe icumu ngo mukirengete ngo akada wagabona n'icumu baho ngahi yokiza amagara yohunga. Yego yambo nshuti nziza, turabasuje mwese muherereye mu bihugu bitandukanye, muri Afrika, mu Burayi, muri Amerika. Turabizi ko muza mudukurikirana muri nshuti nziza, tubibonera mu bikorwa. Twagarutse kuri Kamenyero Official kuko mubimenyereye, murabizi no channel yacu ibiza bikorerwaho n'ubutumwa mu ndirimbo zimbano zacu, turirimba ijambo ry'Imana ndetse n'ubuhamya butandukanye bufasha imitima ya benshi. Hanyuma kuko mubizi muranzi nitwa Kamenyero, channel yanje ni Kamenyero Official. Anari sanzwe rimwe na rimwe zanje nyine kuri channel yanje, ariko noneho ndi kumwe n'umufasha. Abenshi tibari bamuzi ariko noneho mugiye kumumenya. Uyu ni umufasha wanje, agiye kwivuga nawe abibwire nk'umutumikwa. Akoze. Murakoze cyane, ndabashuje mwese nanje mbere yuko ntangira nkuko yari amaze kubaramutsa, natwe turabaramukije aho muherereye hose mu bihugu bitari bimwe. Imana ikomeze ibagirire neza. Twongeye twagarutse, hari igihe naje ndi jenyine ariko abenshi wenda ntibamenye ngo nije mugore we cyangwa ninde, ariko uyu munsi twaje twembi kugira ngo mutumenye, mutazamwibaza ngo se umugabo wuriya ni uwuhe, umugore wuriya ni uwuhe. Mutumenye twaje kandi tunabashimira ku rukundo mwatweretse, mwakoze subscribe, mukora share, mukora like, comment zanyu turazibona umunsi ku wundi, turabashimiye. Kandi twagarutse tuzagenda tubaheza ibintu byinshi, ibyo muzaza mukenera byose tuzaza tubibagezaho. Rero murakoze, tubahaye ikaze, mutangirane natwe muri iki kiganiro, murangizanye natwe. Murakoze. Arakoze cyane. Abatari bamuzi rero ubwo muramumenye, uyu niwe nyina w'abana banje. Dufitanye abana babiri b'abahungu beza cyane. Abatari bagera iwacu mu rugo muzoze mudusure, n'abafite abageni babaduhe mushake abageni beza. Rero turakomeje ikiganiro cyacu. Dufite nanone mutumirwa wacu, nawe ari inyuma ya kamera, aze kubibwira ababwira uwo ari we namumenye. Karibu mutumirwa wacu. Murakoze cyane. Amazina nitwa Mukiranutsi Paul, ndi umugabo ndubatse, mfite abana 5, utuye hano Kasarani. Dukorera ku kinyamakuru cya Mukiranutsi and Yvonne Family. Hanyuma rero twishimiye ubutumire bwanyu hano kuri Kamenyero Official. Yego, n'abatari bakora subscribe kuri Mukiranutsi and Yvonne, mugende mukandeho. Yego kabisa. Banasohoye indirimbo nziza cyane. Basohoye n'indirimbo nziza, mukomeze mubashigikire mu rukundo. Murakoze cyane. Hanyuma reka tudemare n'ikiganiro cyacu. Yego. Mbere yacu kuko mubibonye dufite couple nziza ya Evangeliste Kamenyero hamwe n'umugore wiwe Nyasamaza. Abantu benshi wenda babonaga Kamenyero kuri mitandao mu biterane bitandukanye kubera ko ari umukozi w'Imana uyobora indirimbo zo mu bitabo cyane cyane gushimisha naho kovu n'agakiza. Yego. Hanyuma ubu nyine rero abantu batari bazi umugore we twamuzanye nguyu baricaranye
hanyuma tugiye kwinjira mu kiganiro cacu batubwire uburyo bakundanye mu ncamake love story nziza y'abayumbi. Murakoze cyane. Hanyuma reka duhere rero kuri Kamenyero, ariko mbere yuko tudemare tutangira ikiganiro ndabakangurira naje ubwiti cyanje gukora subscribe, share, comment na like kuri Kamenyero official. Ibintu ni bitatu cyangwa se bine, ni ubutumwa bwiza, ni ibiganiro bigana iyobokamana n'indirimbo zo kuramya no guhimbaza. Yego, nibyo bintu biza bica kuri iyo channel y'abavandimwe. Hanyuma turabegereje murakazi. Ku mazina bamaze kwibwira abantu, reka dukomeze rero. Kamenyero natubwire mu ncabake, Kamenyero ninde, n'umuntu ki, hanyuma atubwire uburyo urugenzi rwiwe, uburyo yatekereje kugira ngo mu bakobwa bose magana muri iki gihugu, muri iyi si, dore ko abantu batuye muri Afrika baza barashaka n'abandi bari muri Amerika, muri Oceania, Australia, atandukanye mu Burayi, wewe mukahitamo uyu mugore muri kumwe bunyine. Muze kutubwira mu ncamake urugendo rwanyu rw'urukundo n'umugore wawe. Murakoze cyane. Urugendo rwacu rw'urukundo, tuza kubaka urugo rimwe na rimwe birasa n'ibisekeje, kuko dutangira kugira ngo tubane n'umufasha wanje, ntago byatwaye fiançailles yacu, yatwaye igihe kirekire, ntabwo yatwaye igihe kirekire, ariko narabisengeye rimwe na rimwe. Abantu bakaza banze bakabati uyu nguyu kweri azotereta umukobwa ashaka ko ubukwe, bagaseka cyane, bakanseka bati Kamenyero sinzi ko azubaka, yibera mu ikanisa kubera ukuntu nibera gusa mu gitaramo, mu cumba nisengera ntarama. Ariko muri uko gusenga nabwira Imana, nakabwira Imana ati Imana, urabizi uko ukomeze ukwanje, sinkeneye kuzokora fiançailles igihe kirekire, ni igihe nzofata umwanzuro wo gutereta umukobwa, sinkeneye fiançailles ndende, keneye fiançailles ngufi, ndetse bitavuga n'amezi, ndavuga nti ndakeneye amezi, fiançailles y'amezi 6. Ariko fiançailles yacu ntabwo yagejeje amezi, ntabwo yagejeje. Imana yumva gusenga kwanje, aho ni mu ncamake ndari n'amagambo. Njaza gufata umwanzuro wo gukora ubukwe. Baramundangiye ari umuyumbe, abayumbe buriya n'abana beza cyane. Baramundangira, arambwira ati hano hari umuyumbe, ese waretse kurangira umukobwa ko hari umukobwa nabonye, kandi azabwira ngo uzomushakire abayumbi, tuzomushakire umugabo w'umuyumbe, niwe azayumva yoshakwaho. Aramubwira, bisa n'ibitinze, ndabyihorera kuko nyine ni ngaho gahunda yari itaragera, ndabyihorera. Maze kubyihorera, bukeye maze kugira gahunda, ndasura ndamuhamagara, ndamubwira ati wa mukobwa wigeze kumbwira tarashakwa, tarakora ubukwe? Arambwira ati tarakora ubukwe. Sawa, twa nimero yiwe arayimbaye, twavuganye za nibuka ico gihe twavuganye ndi Mombasa mu kazi. Muri ico cyumweru tumaze kuvugana, duhita twemezanya kuko mu cyumweru gikurikira nzoza tukabonana. Jewe ngira ngo none ga bijya by'abakobwa, abakobwa bamwe baza bakwemerera, ariko rimwe na rimwe batakwemerera, bashaka no kukureba gusa kugira ngo zenda aguhakanire cyangwa kwemerere. So bibaho nuko noneho muri ico cyumweru cya kabiri mfata urugenzi rwo kugaruka mba Mombasa inza hano. Twabonanye ku cyumweru, ariko nsubiye inyuma narasenze, nakoze ibintu bi narasenze n'abahungu batarashaka bazumvireho mbere yuko ufata umwanzuro wo gutereta.
senga banza usenge, uzubanza usenge, numara gusenga ufata umwanzuro wo kuvugisha umukobwa wo wakunze. Ni ibyo ngibyo bintu bimwe. Ikintu cya mbere no gusenga, nurangiza gusenga ufata umwanzuro uhamagara umukobwa umuvugisha umubwira ngo nagukunze. Maze kuza twarabonanye, aramuhamagaye turabonana, ariko maze gusenga Imana yari yarambwiye ibimenyetso. Imana yari yarambwiye ibimenyetso, irambwira ngo umugore wawe azoba afite ibimenyetso bibiri. Azoba afite ibimenyetso bibiri. Ibyo bimenyetso bibiri rero tumaze guhura narayibona. Pita mbona ariwe. Maze kumuganiriza aho twari twicaye, arambwira ati nagukunze tumaze kuvugana kuri telefone. Tibindi bisigaye tugende dupange gahunda y'ubukwe. Nuko niko yambwiye, mbona guwacu ni seriye. Nuko niko bimeze. Duhita dupanga gahunda, ndamubwira ati genda uvuge mu rugo, genda ubwira ababyeyi, naje tahe nje kubwira ababyeyi. aho Niko byagenze, urukundo rwacu rwatinze. Muri ibyo byumweru bibiri twari tumaze kuvugana twumvikanye. Kandi nibyo bimenyetso Imana yari yambwiye zose nayo pitamenya kuko ari umugore wanje. Mu zumweru n'ukuba mu zumweru bibiri twari dukundanye, duhita tuja kubwira ababyeyi, baja batangira za gahunda zabo. Nuko niko byagenze urukundo rwacu. urakoze cyane. Hanyuma reka tubaze Nyasamaza, iwe uko byagenze nawe atubwire mu ncamake, dukomeze ikiganiro cyacu. Karibu cyane. Sawa, murakoze cyane. Yari yabivuze, ariko ni byiza ko twembi dufatikanya. Hari bimwe wenda yoba yibagiwe nje nkamibibutsa. Yego. Ukuntu byagenze rero, urumva nyine nari ndaho, abakobwa tuba dufite abantu benshi, wa ureba ukavuga ati se nuwuhe uzoba umugabo wanje, ntubuzi we uzoba umugabo. Urumva iwe yambonye kera afite ibimenyetso, ariko je nta bimenyetso nari mfite ngo nicaranye ngo umugabo ngo umeze gutya, ntabyo nari mfite. No kumusengera nabisenga bene bino bikeya, kubera iyo uri umukobwa n'ubundi gutegerezwa kuzashakwa, ni byiza kusengera urugo rwawe, apana kwama wicara gusa ngo uwo Imana izampa gusa. No kubanza ugasenga ukavuga ati Imana uzampe. Narasengaga nkavuga Imana uzampa umugabo ukishijwe. Nuko gusa navugaga ibyo by'abayumbe. Urumva uwo muyumbe ga yaragiye kuryosha inkuru, ahita amubwira ngo naravuze ngo azonshakire umuyumbe. Ariko narasenga gusa Imana izampa umugabo w'umukristo. Nuko biratosheje. Noneho ukuntu byagenze, nje nari mfite undi muntu twatuvugana, nawe tutarabonana, kandi nawe yari Mombasa tamuzi, ari we tumaze iminsi tuvugana pe. Noneho buce mbere yuko anampamagara, uwo muntu wamundangiye arampamagara, arambwira ngo bite. Ndavuga ngo sawa, kubera nari nsanzwe muzi hano Kasarani. Arambwira ati nakuboneye umugabo, ati uwo mugabo yitwa gutya, ati ni umuntu mwiza, ni umwizerwa, ni umuyumbe, ati Kasarani niwe twese twemera. Ati ni umugabo mwiza, tarasha guhamagare, ati ni umuntu mwiza pe, niba ukeneye kubaka uwo mugabo aragukwiye. Ndamubwira ati sawa. Niba ari n'iryo joro ngira ngo yarakuse uyu wacu yamuhamagara, ati nitwa runaka, ndi umuki, byose bijya nyine umuntu azayivuga. Ati none bakundangiye, none jewe mfite gahunda, mfite gukora ubukwe muri aya mezi biki. Numva se uyu muntu bitevye ko yamamara gahunda zose, umunsi wa mbere ampamagaye. Nuko ndamubwira ati reka tuzobonane. Urumva se no kwama nkwemerera ngo sinkuzi, mpezi ifoto nyine nayiraho. Ngo tuzoze tubonane, nkumenye tubone kumenya ibizokurikira. Nuko na wa undi nari mfite nawe yaza nsabisha ko azoza tukabonana. Urumva cyumweru nari namuhaye kwaza,
uyu wacu nawe abayikubitiyemo umuntu w'Imana nyine Imana yakugeneye tuzumenye bizabzikora tuzumenye uko byagenze nuko uwo nguwiwe namamusibye ndamubwira ati ntuzoze nagize izindi mbogamizi ndamubesha tinagize izindi mbogamizi uzoze mu kindi cyumweru nuko uyu wacu gabari umutanga araza turabonana tumare kubonana kuko je nari meze iminsi nari nkiri mutoya pe ntago nari mukuru wo kuvuga ngo nshakwe ariko hari umuhungu twabanaga mwipilote nyine yabaga mu yindi nzu akambwira ibintu byinshi tukaganira akambwira ati yewe umukobwa agira igihe hari igihe amatara azayaka ari menshi atukagumukigira nabi akaza akagenda azima bwaca ukagira gute ambwira uburyo gushaka vuba ari byiza atari ukubona ngo ubwo abantu ari benshi gusa ngo wamuga umugugi hari n'abakobwa wenda bameze gutyo naje muri ico gihe nta gahunda nari mfite yo gushakwa nari mfite benshi nabuze n'amahitamo ariko agume kunganiriza nyereka uburyo gushakwa vuba ari byiza utazumenya igihe c'Imana hari igihe c'Imana kikugeraho ukigira nabi ico gihe muri uwo mwaka nahise mfata decision ndavuga ngo ngomba gushakwa nzashakwa nimbona umugabo nyine numva nkeneye w'umukristo nuko zamashaka none waza muri ico gihe kera naramashije muri jewe ko mfite gushakwa tumare kubonana tamubwira ati sawa genda ntabwo nakwanze ariko genda nemeye mbese umunsi twabonanye nahise mubwira ko nemeye ibindi tugiye kwipanga nawe yari afite harakasi no kubwira yamamutagiriza kera ababaza baraje mu kwezi ngira ngo ku bintu byose byari byarangiye aba ari uko uwo wundi mpita musezerera mubwira ko bitagikunze nabonye nyine uwundi wawe nomero yawe nabonye uw'Imanaga urumva Imana niyo yazi koresha naje sinje nibyo nuko byagenze kumenya na kwacu ntizatwaye igihe mu kwezi kumwe ibintu byose byari byarangiye ariko hagati aho igihe naza mbavugisha ari babiri tarahitamo n'uyu wacu ntaramubona noneho ngenda ku mugabo umwe w'umusaza usenga yari amaze iminsi atubwira muzamushakwe muzogera igihe baba kwihoko timugende ubunyine akagumanyira akadusetsa gutyo ariko azavugana n'Imana azayerekwa ndamubwira ico gihe mfite abahungu babiri uyu wacu n'uwo wundi ndagenda mwereka ifoto ndamubwira ati se ko watubwiye ngo dushakwe kandi uzuvugana n'Imana ngahe mbwira noneho namashije yimbarize namashije ngiye gushaka ati wamashe gushaka ati none mfite abantu babiri tamahitamo ndagira umpitire muhaye amafoto hariho uyu hariho uyu wowe yarabaye nk'inzobe ahita avuga nguyu ngo nubwo ari akayobe ariko ngo umugabo ngo n'uyu ahita atunga kuri uyu wacu urabona ari uyu ngo nuti ibaza gusengega basi atoyaye atuzugura ngo Imana izivuga gute tuko kera yavuze nuko mu nshuti zanje je nari ntarahitamo kagenda nkabereka ati sewe kurabona gute aba bantu babiri kagira uyu n'uyu mfitiramo bose bakamatunga kuri uyu hari abandi nabajije bahana ndabahamagara ati yewe umuntu witwa gutya paramvugisha none mwemerere bama mushimira noneho bofu ngarukiwe kujya yamashusha arambwira ati nurekuye wama wicariye abantu bose bamamushimira ndavuga ati uyu muntu waguma kugaruka uyu niwe mugabo nico gihe yaje kumwemerera byahise binyorohera kubera nabanje nca muri iyo processes yo kubaririza mbaza abantu ko murambonera gute uyu n'uyu ariko bose bakamapointinga uyu wacu nuko zamabyoroha birikora murakoze okay murakoze cyane ndumva mwarakundanye kigufi cyane tuzatwaye n'amezi 6 tiyageze hanyuma reka nongere mbaze wenda umugabo Kamenyero wewe na Nyasamaza muri amezi angahe mwakundanye ninde ahamagara wundi cyane ni jewe uyu wacu n'uwisanzwe agitege nkezo guhamagara kindakunda akunda WhatsApp
chatinga mwandike ariko guhamagara nije wageragezaga ndagira kandi wahamagara cyane. Umaze gushaka umaze gushitsa umugore mu wawe nize mbogamizi wabonye kuko wari usanzwe uri umuseribateri noneho winjira mu bundi buzima? Imbogamizi nabonye ngeze mu rugo nukuba responsable. Nicyo kintu cangoye kuko nabaga mwa grand frère nari umuseribateri nukuba ngo ndakindi kintu nitagaho, ariko maze kugera mu rugo rwanje mba responsable w'ikintu cyose. Nukuvuga ngo ikintu cyose kirandeba, kila kitu bale barakazo ni bavuze ngo niwe kawunga, ngo niwe umunyu, niwe kibiriti, ibintu zose sanga nije bireba. Izo nizo mbogamizi nagize ngeze mu rugo. Vuga ibintu bitatu byiza mu byiza by'urugo. Mu byiza mu rugo cya mbere no kuba mu rugo rwawe mukabyara ukagira abana. Abana ni beza, abana ni beza, noneho kandi ugasubira kandi ukaba ufite umugore wawe. Ibyo bintu nibyo nabonye. Cyangwa rya mbere no kuba mu rugo warangiza ukabyara ukagira abana. Nibyo bintu nagiye mbona n'ibindi byinshi tuvuga, ariko ibintu byiza mu rugo kugira abana no kugira nyine urugo rwiza. Urakoze cyane. Hanyuma tukiri kuri wowe tutaraje ku mugore, tubwira umwambaro ukunda ko umugore wawe yambara, aza yambara ukavuga ati umugore wanje araberewe. Umwambaro nkunda ko umugore wanje yambara ni ibitenge, agakenyera agakubitaho rwa rundi bazashiraho gutya rwa kabiri yajya agakubitaho kiriya gitenge kindi bazashiraho, yarangiza agashiraho n'igitambara. Se n'igitambara hajye igitambara wayinduye gaye nivuga hano bageze mushasha agashiraho igitambara. Noneho aho ngaho niyo nza mubwira ngo uraberewe. N'ubushize naramubwiye namubonye kuri kamera nari mu caro, ndamurangiza neza yasirimba, yari yafashwe birenze. Ndamuhamagara ndamubwira nti ndakubonye ariko uraberewe, teye ubwoba, uzoza wambara gutyo buri munsi ahubwo. Niyo mwambaro nkunda. Asante. Hanyuma reka tubaze madame, wowe niwe mwambaro uzubera umugabo ukabona arambaye ukavuga ngo kabisa Papa Matayo araberewe? Njewe umwambaro nsambona yambara kuko yambaye, iyo yambaye ishati n'ipantaro n'urukweto rwiza nuko. Je biriya by'amakoti niyo yabyambaye nkamubwira ati se iryo koti waretse, ariko nawe agakunda amakoti. Ariko jewe iyo yambaye ishati n'ipantaro gusa nuko, nubwo yotereza ipantaro gusa ariko akareka ikoti nzamubona aberewe. Urakoze. Umaze kugera mu rugo rwawe umunsi w'ubukwe, wisanga muri kumwe n'umugabo wawe mwembi gusa, wasanze urugo rumeze gute? Urugo ni rwiza kuko yarabivuze. Hari abantu benshi utaraje mu rugo uzutinya ukavuga ati bizogenda gute, nyine challenge ntizazibura mu rugo. Kuko nawe yarabivuze ngo kugira ngo afate inshingano nk'umugabo, amenye mu kibiriti, amenye ngo ikweto, amenye ngo iki, byaramugoye. Naje ikintu cangoye ni ugushika ngo menye ngo turagiki. Numva nari umuntu uraho ibyo mamazanye tukarya ntazi ngo byagenze gute, ariko kumenya ngo mu gitondo mwari iki nimugoroba murahindura iki, kuko ntabwo mwoje indyo imwe mu gitondo nari mugoroba. Bikantanga namwe abagabo benshi uzubabaza tse nono gutekera iki ugenda w'ibyo ibyo bintu bizabigora. Iyo uri umugeni nico kintu cangoye, ndongera ngira irungu ryabo mu rugo. Kuvuga ngo uvuye mu bantu benshi mwisanze muri babiri bizabigora cyane. Nahise mbanza nakubise nk'ukwezi ntariyakira. Mama numva gusa nkeneye kuja mu rugo, nkumbuye abo mu rugo, ariko uzugenda umenyera, Imana yabagirira neza, wabona n'abana ukabona urubyaro, biza biba byiza kurushaho. Kuko ubu nyine mfite abana mu rugo
n'umwaka woshira nkahageze kubera kera nabaye umuvyeyi ariko iyo ukiri umugeni biza bigora utarabona n'umwana muri babiri gusa iruko riza ari gufata ariko uzugenda umenyera ariko iyo wagize umugisha ukabona abana abo muri famiye y'umugabo mukamenyana hari n'igihe ugira abapangayi baramukazi bawe baramubawe uzabumva ari byiza cyane. Urakoze cyane wenda tugana ku musozo w'ikiganiro cyacu tukiri ku mugore reka mubaze akabazo wenda kanyuma tubwire cyangwa se tubwire icyo ubwira abandi badamu cyangwa se abakobwa batarashakwa babwire icyiza cyo mu rugo, icyiza cy'urugo kuko usanga hari abakobwa bateretwa ariko ugasanga afite 4 5. Abo ngabo bo ico gihe naje nagiciyemo pe ukamubwira kuberaga ntuzi uwawe mwebwe abayumbe murasenga ugasanga ufite ibimenyetso ariko twebwe abakobwa nta bimenyetso tuba dufite niyo mpamvu usanga tuba dufite benshi ariko kandi iyo umaze kugira gahunda tuzi ukigira benshi uzureba muri babandi ufite wanashaka je inama nubaheze niba ufite 2 genda usenga Imana mu gihe wumva ufite gahunda kandi bose abahungu baba bafite imvugimo iyo uri guteretwa baba bafite imvugimo ugasanga wabuza amahitamo ariko iyo ufashe igihe ugasenga ukabwira Imana ngo Mana mpitiramo kuko naje ni Imana yavuze nubwo yaciye muri uwo musaza arambwira ngo nuyu kuko naje nacanganye kimwe kuko usanga amaso yaje yazanyereka uwo ariko Imana yayibona uwawe nyine ico no bwira abatarashaka nyine bari muri ibyo bihe so kuba bafite benshi bataramenya ngo uwawe ni uwuhe icambere iyo ufite gahunda no kugira ngo ugire 2 3 tibiza bikunda abenshi bagira benshi kubera bataragira gahunda ariko niyo umaze kugira gahunda je cyo gena maze kugira gahunda ariko ufite 2 ahubwo nyuma naje gusanga banavukana ntabizi hari n'igihe cyo gukora ariko iyo usenze Imana uzusenga Imana ukayibwira ngo Mana mpitiramo wanyawe ubona ko atari uwanje wanashaka ugasenga ukavuga ngo ubona ko atari uwanje yamacika intege areke kunyandikira cyangwa mwaba mureyana akantu ureba akantu tukosana kugira ngo menye uwaje ngo nuwuhe ukagira amahitamo uw'Imana yakugeneye kandi ikindi muzamurebera abantu benshi iyo baje gushakwa ari umuntu azamacoro mu mugabo azoshakwana uricorera se ntabwo ari wowe umwiremera ni Imana imurema hari abenshi bazamareba muje umugabo ngo w'uburanga wiki uzusenga Imana ubwira Imana gusaba umugabo w'umukristo hari n'igihe ureba n'ubwo buranga wagera mu rugo ukabubura ukazubona gusa ari shitani yigendera uburanga bw'umugore n'umutima uburanga bw'umugore nako birivuga n'umutima urumva n'ugusenga gusa ukabwira Imana ngo Mana nkeneye umugabo gusa wubaha Imana ibindi ni inyongera nko kuri ijambo ry'Imana ribivuga umukobwa ugiye gushaka icambere nugusenga Imana ikaguhereza umugabo ukishijwe kuko iyo mufite urugo rw'abakristo mu kiganiro kindi kizaza mbateye n'amatsiko muzogitegere twavuze hejuru y'urugo rw'umukristo ni bwiza umuntu wese yifuza kujamo muzamusenga Imana iguheze umugabo w'umukristo nawe niba uri umuhungu usenga Imana iguheze umugore w'umukristo ibindi biza biza nyuma ariko ubukristo aribwo bwabanje mbere. Yego tutaraja ku mugabo nawe wenda ngo tumubaza kanyuma turangiza ikiganiro cyacu ni ikihe kintu uzubona mu buzima bwawe umugabo yokora mugatandukana? Kintu yokora mugane wa Revera Kadoni wavuze ngo wabonye ngo umugore ngo ibindi byose bazihangane ngo ariko ngo wabonye ngo afashe icuma ngo mukirengete ngo akaza wagabona n'icuma baho ngahi yokiza amagara yohunga yego naje uyu wacu bigeze atora icuma nkamubonana afite icuma mu cumba nasinzira nkabona meza ki aho ngahi aho no hambira ariko ibindi byose nobyihangana. Urakoze cyane mbese muzibanira karamata. Urakoze cyane umugabo rero nawe reka atubwire
agira icyo abwira abagabo cyane cyane b'abayumbe. Abagabo b'abayumbe bari mu rugendo rwo gushaka bakiri mu itereta, ndetse dushake uvuge bageze no mu rugo mu ncamake, hanyuma tuze gusoza ikiganiro. Ni irihe jambo, ni irihe nama ubagenera kuri uyu munsi? Abahungu bakiri basibateri bakiyabatereta, inama nubaha n'ubundi nanabivuze kuva kare tangira, ni ugutereta basenga. Kuko nabivuze ngo ijambo rya mbere bagomba gukora ni ugutera intambwe, no kubanza bagasenga, hanyuma bagatera intambwe yo kuvugisha umukobwa uwo yakunze. Ashobora kumukundira mu kanisa, akamureba yaririmba, akaba yamukunda nta kibazo. Hajya rero ashaka nimero ye, ukamuhamagara ukamuvugisha nta kibazo. Akabashobora kuba mukundira no mu rugo iwabo aho yamusanze, ariko tukihutireho siribateri utarashaka, tukihutireho kuvugisha umukobwa utabanje gusenga. Byenda n'uwo yatekereza ko azaba umugabo wiwe si jewe, ariko kumva amasengesho ni jewe wabaye. Siko bimeze. Bivuze ngo amasengesho niyo ya mbere. Abasiribateri batarashaka mutere intambwe yo gusenga, nimumara muvugishe abakunzi banyu, mone gutereka. Abagabo nabo maze gushaka, mukomeze mukunda abagore banyu. Mukomeze mukunda abagore banyu, kuko noneho akarusho tw'abakristo. Titwa tuvuga ku bapagani. Apagani titwobwira umupagani ngo akunde kuko ntafite umutima w'urukundo. Tampagani z'urukundo. Ariko umugore nako abagabo bamaze gushaka b'abakristo, mugende mukomeze mukunde abagore banyu, nigo rugo rwiza. Urakoze cyane. Reka turangize ikiganiro cyacu, hanyuma akanyuma. Umugore aravuze ngo usibye kubona icuma akimfatiye hejuru, nico cyotuma nzinga kamantaha. Wewe ni ikihe kintu umugore yokora, wewe muri wewe utokwihanganira mu buryo bumubwira ati ale zinga imizigo yawe ugenda kwa mzee? Jewe ndumva ntaco buriya ku mukristo takintu umuntu adashobora kwihanganira. Ndumva ntaco keretse naje byenda nyina avuze ngo aranyica akankura ku isi, naje akamfatira yico cyuma akanica akankura ku isi, ariko nta kintu na kimwe cyotuma dutandukana. Icoza gikomeye cyane no gisengera kubera ko namenye Imana. Rero murakoze cyane nshuti bavandimwe mudukurikiranye hirya no hino. Nubwo buzima cyangwa se love story mu rugo rw'abavandimwe cyangwa se couple nziza yamenye Imana bari imbere yacu uyu mugoroba. Hanyuma rero namwe wenda muri mu bindi bibazo bitandukanye, iyi ni inama, harimo inama mwoshobora mwose kabubakira ingo nziza. Turabakangurira gukora biriya bintu byose twababwiye hakiri kare kuri Kamenyero Official. Murakoze cyane. Yego ngira neza.